Abakiriya urebera mu abazungu, amadirishya karemano arahari, wayabonye? Amadirishya. Wayabonye amadirishya? Ibigega utereka hano, ibihombo ngibi, amazi ntiwirirwa uvuga iki n'iki, ibikoresho byose turafite. Ah, pa, pa, pa. Sebura Smart ariyora, ndebe ko namukuraho byibura n'akantu nashyira mu nda, ko mbona byanze. Ariko navuze ko ikintu cyose Injira cinyuma. Bakiri kumumangira ubwo n'icyangurira irangi kurugira zenguruka. Wamfasha kabisa. Ahubwo reka nkwereke rero, dore ubundi ubuzima hose bwanze Imana. Ahubwo kavumo kanjye, urumva, noneho uzane umukiriya tumushyiremo, urumva, noneho turebe ko ubucuruzi bwaboneka. Wewe mutigite nibuboneka ntibigukorera nabi nabi. Kumutigita ndamutigita, ariko akagize. Ah, wowe banza mbese ndabikorera, ariko ntabwo byanze. Ushaka umukiriya, wowe tubikurikire. Wowe banza ushake abantu, noneho abo bantu bahita ubazana mbere. Wowe rero nawe ikibazo cyawe ni kimwe. Wowe dore ukuntu ibintu bimeze, wowe ikate gutya ugenda uzana uwo mukiriya, agenda abigukora neza, agenda anayigutuza mani burundu bya nyabyo. Gukeba ni nk'umupanga. Wowe reka nkwereke ukuntu ugiye dore ukuntu ugiye kubikora. Wowe genda uzane uwo mukiriya umwumvishe, urumva, nurangiza agende duhite tubikurikirana, njye Ari nyakuri nkawe. leta mbigukorera. Ari nkaho urumva kabisa wakata imihanda mu nda bimeze gutya. None wagira ngo mbigenze ko nanjye igiti kimeze nabi? Ahubwo wowe bikurikirana. Reba hano amasaha ageze. Telefone yawe sibaho, ntibaho uyu munsi gusa, ejo ikaba wayavuyeho mani, si cyo kibazo cyawe. Nawe wabigushyira hari nkawe. Eh? Nkawe wabigushyira hari nkawe. Wewe ngo reka nkugire inama, wowe mu mihanda yawe ujye ucunganwa n'agafone, kuko ngewe iyo nkukubisiye gutya mpita asanga wakariye wakagutuje. Bose noneho amasezerano tugiranye n'ibyo umbwiye, njyewe n'ukuntu mbabaye nananiwe, reka mbyemere uburyo nshaka. We genda mani umushake, we genda umushake narebe. Ariko ntabwo Genda umushake narebe. Reka Ndabigukorera. nikatishe imihanda ndebe ko ndi bumubone, ariko narebe. We genda numuzana ndabigukorera. Sawa. Narebe. Narebe, reka ngende. Tipe y'imihanda namwe murarushya, baba we ase bikwikarakaza nyaruka mani. Ase abana b'iki gihe noneho babaye ikira nkuriye, ntabwo ari ibitabi biba byamurenzera bose, umukiriya waramubona rw'iyi myanya. Wana noneho kashokonkoye wana, siko kashokonkoye mana. Reba ukuntu iriya gagari iba yahagaze mani, ingagari zo muri iki ziba zahagaze mani, yahagaze ibiryo umwana w'imihanda mu nzara yamwishe. Ngenda gushaka amafaranga mbashe kubona bari bose waragaze ibintu birangaye. Ariko Imana ntikabagirire neza ngo mwumve ko mwagaga mu bintu, none ngo mwumve ko abana b'Imana ariko ntimukumve ko amafaranga dufite tuba twatoraguye Imana. None nikatanya imihanda niba ababosi baba bafite ibintu by'ibirakamana giye kanga mpite mbikwereka. None abana b'Imana turi abakomisiyoneri beza. Icyo ari cyo cyose gira nk'ukomisiyoneri nkajya nguhuza n'umuguzi cyangwa iki n'iki, ariko jyewe none nkabona ikintu manuriramo ari hepfo. Boss nkutema akantu n'ubundi ni hahandi, n'ubundi ikibazo bagikemura, n'ubundi dore kacuramye ka gafu kacuramye kandi n'ubundi ni ugacukuza. None urazima zihuze ko agenda umukomisiyoneri mwiza. Icyo umbwira rero kama akazi Imana bose, kandi kuva na kera wagiye umpa akazi birakunda. Ati dufite gahunda yo gukora akazi Imana. Wana kuva na kera ariko ndi umurashi mwiza. Jyewe birakora. Ugize amahirwe. Jye ndi muri gahunda. Gahunda iri? Aha. Mbese ziriya gato zose ntizikeneye abantu bazijyamo. Abakiriya ni nk'abo mbafite hariya. Abakiriya ni nk'abo kuko jyewe muri iyi minsi bose bari kungirira icyizere, wumve ko genda no gucuruza. Ubu tuvuga ndi guhuza abantu n'ibintu. Ni ukuvuga ngo genda abakobwa babiri ndi kugira ngo tubahuze. Nagiye mugaragaze ko genda umukomisiyoneri mwiza cyane. Ukigeza naho gucuruza abantu, ikigenda guhuza abantu n'ibintu. Ahubwo nagenda bose cyuriruka, ukeneye wiga cyuriruka. Ni ukuvuga ngo genda guhuza, ngiye gushaka abakiriya nkuze abakiriya inzu zawe. Zishakira abakobwa niyo ugiye kohereza. Ese jyewe urambwira ibyo abakobwa agenda. Ariko nawe wanatakara. Iki? Ni agasogo bose. Urabona jyewe niburiye n'ay'intuze urimo urambwira ibyo. None reka mbazane. Jyewe tanze n'abakiriya n'ubundi jyewe hari ahantu ndi kubatekereza. Zana abakiriya bajye mu magato. Hanyuma nkukubita. Ariko bose urazi n'abagabo urazi n'abagabo banambuze n'abagabo none nkabaza n'abakobwa. N'ubundi shaka. Uzana ibyo ngibyo. None nuko wakwira. Boss, nose wakinnye ku buryo n'ababosi mutakeye inshuti se, ariko ndabizi baba bagihari bakigukekaho amafaranga ko n'ubundi cyane. None muzina bari abagabo n'ubundi jyewe n'abakobwa bapasi bari abagore n'ubundi nibona amafaranga. Nese jyewe uri kumbonamo umukomisiyoneri. Okay, jyewe nijye mukomisiyoneri noneho jyewe reka njyewe nizanire ba bantu bashaka isi. Buriya inzu tuzayibona ryari? Ubu ngubu tuzubaka basi n'iyacu ryari kugira ngo nyine tuve mu bukode. Ubu turimo turiruka dushaka inzu, ubu ngubu uri kubona turi bubivemo. Rero urabona twahereye kare tugenda tuzenguruka pe, twashakisha ahantu twakora inzu ya make twahabuze. Rero ukuntu gahunda imeze, ariko urabona nubwo nyene ubu ngubu, ariko mu minsi iri imbere nanjye ndakeka nzaba nyize pe, amafaranga yo nzaba nyafite. Nubwo nanjye ndimo ndagenda nshakisha akazi ndeba, ariko amafaranga yo. Ese sheri buriya ya myenda wazaga wambaye yagiye hehe? Sheri rero iriya myenda nyine nayambaraga kugira ngo ninza kugutereta byibuze nanjye ubone ko ndi umuntu ukeye, hanyuma nanjye unyemere. Rwose ubu njyewe nari kwihanganira ko unkatira nkagenda gutyo, ubwo se nyine nanjye nashatse uburyo amayeri nakoresha. Imyenda yose ari iyawe, none nyumvire ubwo se ubwo ngubwo njyewe ngubu rero ndi kumva nta byawe rwose. Wa musore rero wanjye nawe rero atangiye kumbere wampa wankunze cyangwa wakunze imyenda? Oya sinakunze imyenda, ariko ntabwo wambwira yuko waba wambaye imyenda ubuse cyangwa wari wayitiye. Ngaho rero tuza rero sheri, tururuka dukomeze ibyo twari turimo, dushake inzu turebe ko tubona inzu, hanyuma n'ibindi bibazo byose bizaza nyuma twamaze kubona inzu. Nose ubu tuzira kubura inzu, tugira no gushwanashwana ibintu. Reka dushake inzu, wowe tugende dushake inzu, nitumara kuyibona hanyuma nibirangira n'ibindi byose biragenda bikoreka, wowe ntugire ikibazo. Ibindi byose biragenda bikoreka pe, ntugire ikibazo. Wowe reka tubanze dushake inzu, hanyuma nimara kuboneka ndakeka.